Birazwi na utazi ko ngukunda ariko urabarusha bose dufite ibanga twisangije n'amateka yanjye nawe bububu hari ubwo bitari gushoboka cyangwa se inzira zigatandukana yo eraguru wanjye hoya nawagusimbura ibyiza twabibayemo ibi bitubinyuranamo njye nawe turakomeje na n'ubu turakomeje njye nawe hazi ibyiza hazi ibibi njye nawe tuzakomeza ibyacu umfata unkomeze yubu nanjye sindekura be ups and downs, so zihoraho iyo turi mu rukundo, it's normal.